mubizi neza bamaje kumva amakuru menshi atandukanye akomeza kugenda gariho kuri binci binyonyo byakomeje kugenda bivugirwa hirya no hino by'umwihariko aya makuru abafitanye isano nibyo byakomeje kugenda bibera mu karere ndabizi kandi nanone waba wumvishe ku makuru agaruka ko umuhungu wa President Vladimir Putin nimuvuga uze kumva Traore ko yaragiye guterwa kudeta muri iki gitondo ndetse n'amakuru menshi yatangajwe akomeza kugenda gariho kuri byinshi binyuranye ese ibi byose byaba byifashe gute na yahe makuru mashya ahari kuri ubu ngubu n'ibikorwa bikomeye kandi binyuranye Putin agiye guhita hagurikira gufatira uyu muhungu we muri urwo kuba yahomeza gusugira ndetse no kuburizwamo umugambi n'igikorwa cyo guhirika ku butegetsi bwa Captain Ibrahim Traore umwe mu basore bigaragara ko Afrika ikeneye kugeza ku munsi n'umunota wa none kuko bigaragaza ko afite ikintu gikomeye yamarira iyi isi na Afrika muri rusange byose hamwe n'ibikubiye mu ngingo zitandukanye z'amakuru abanyuranye bakomeje kugenda acicikana mu binyamakuru bitandukanye bigenda biduhereza natwe tukabanyuriramo tubabwira uko byifashe gatanu kuri gatanu uze kunyemerera rero n'umundi nongera mfungura inyandiko zinyuranye z'ibinyamakuru byandikira hanze y'u Rwanda turi ibiri byinshi bitandukanye bikomeza kugenda bitangazwa ndetse bikagarukaho kubyerekeye no kubrizwamo imuko igikorwa cyo guhirika ku butegetsi uyu mugabo witwa Ibrahim Traore Captain uyu nguyu n'umwe mu bagabo bigaragara ko ashobora kuzazana impinduramatwara nk'amwe mu banyafurika babaye mbarwa mu guharanira uburenganzira bwa Afrika no kwishyira kwizana kwayo mu buryo bugaragarira amaso ntabwo twatinye kuvuga na Mandela Nelson ndetse Sankara n'abandi benshi banyuranye bakomeje kugenda bagaragaza ko bafite ubushake ndetse no kuba babuhora Afrika ndetse ikaba yaba umugabane ubohotse kandi ubasha kuba wakora ibimwe mu bintu byayo nawe ubigenze cyangwa se na butegetsi bw'amahanga bwivanze mu by'umwihariko hashingiye kwikandamizwa ndetse n'ubukoroni abanyaburayi bakomeje kugenda bashyira kuri umugabane wa Afrika usanga hirya no hino ubutegetsi buhirikwa ndetse bugajugunywa mu manga handi bagakirwaho bo bashaka nabo bakeneye kugira ngo bazabashe koroshya inyungu zabo mu bikorwa bazabasha kuba byabona yewe ugize gutyo niyumve icyo bashaka akaba yanyuzwa ibusa mu byaje bigaragara hinje atanukanye ku buryo kudeta zimaze igihe zigenda zivugwa muri Afrika zitari z'ubusa kandi zagiye zisiga ibikorwa binini bikomeye cyane bigasiga by'umwihari ku buzima bw'abenegihugu n'abandi banyonyi bari bari mu butegetsi bwo hejuru bishwe cyangwa se bahabura ubuzima abandi bagahunga igihugu nyivuga bikuru henbe rwo hejuru shobara kumva ibihugu bitandukanye byo mu burengerazuba bw'isi ikiganzamo ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaza gukurikiraho ikindi gihugu cy'igihangange nk'igihugu cy'Ubufaransa gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyose nicyo gihugu gikuri ibi byose kuko usanga ari cyo gihugu cyamaje gufata Afrika ndetse n'umungu ubu kidashaka kuzayirekura na gatoya iki gihugu cy'igihangange gifite bamwe mu bantu bakomeye kandi bavuga ko bavuga ari kijyana icyo bategetse kikaba icyo bakomeza kugenda bakangisha ibihano n'imindi byinshi binyuranye mu kuba hari umuyobozi wa Afrika ushobora gutinyuka gukora n'igihugu nk'Uburusiya ibihugu byo muraze n'ibindi binyuranye bidafite impinduramatwara nk'izamu ndetse badafite bya bitekerezo byo gukoroniza umuntu Burundi nk'uko abanyaburayi n'abanyamerika babishaka muri rusange ibihugu binyuranye muri Afrika byaje bigaragara ko bikorera mu kwaha ndetse no mu kuboko k'Ubufaransa by'umwihariko byaje bigaragaza yuko nabyo byagiye bigira igihe bitewe n'abamwe bagiye baza amajenerasi uko agiye simburana bagasanga bakwiye kuba bahaguruka no ubwabo bakishyiriraho icyo bakita nka komite yabo ndetse n'imiyoborere n'imitekerereze yabo gutekerezwa biturutse pari bikaza byikubita mu mirwa yabo ndetse bihungabanya imitekano ndetse bagaragaza ibigomba gukorwa ndetse nkaho igihugu ari cyabo banyaburayi ibi byose byagiye bigaragazwa ko Afrika imaje kubirambirwa kudeta zivuze ubuhwa hirya no hino aho nadashatse kugaruka aka kanya kandi uzi neza ko byagiye biba ariko nanone akibazo iherezo by'ibi bintu kugeza ubwo umunsi umwe umusore witwa Ibrahim Traore nawe yazaga gutera kudeta akaza avuga ko arambiwe byinshi binyuranye birimo ikandamizwa n'umundi yabo mu burengerazuba bw'isi akaza azanye amatwara amashya ku buryo buri mwana ku buryo buri muntu wari wese by'umwihariko wo mu burengerazuba bw'isi atakishimira ibikorwa by'uyu mwana mutoya ukimubona no kwisura ubona ko ari umwe mu baperezida bato hano ku mugabane wa Afrika uyu Ibrahim Traore yazanye ibikorwa byinshi binyuranye byerekana ko ashaka ko Afrika yunga ubumwe kandi igakorera mu kuboko kwayo aho gushyigikirwa ndetse no gukandamizwa n'abanyaburayi yewe ndavuga ibyo bihugu byo muri OTANI ni NATO mu rurimi rw'icyongereza kugeza kuri munota none ibitekerezo by'uyu mwana byumviswe na President Vladimir Putin ushyigikiwe na tutari bake mu ntambara hanganye na Ukraine bitewe nanone bivuga ko iyi ntambara ituruka mu kwigomeka ndetse no gushaka kuyobora isi ku muryango wa OTANI cyangwa se NATO wo mu burengerazuba bw'isi rero benshi bakerekana ko Putin bamushyigikiye bitewe n'izo mpamvu zinyuranye zo gushaka gushyira hasi abonyabura yibotse kugeza ku munota none rero ukuboko kwa President Vladimir Putin ukaba kuri kuri uyu mwana ndavuga ko amufata nk'umwana we ku buryo rero igihe cyacyo cyose yamubwiye ko yamusaba ubufasha bizaba bimeze nk'aho ari nko kubipa kuko ngo azahita amuha buri kimwe cyose yifuza mu gihe yaba asumbirijwe cyangwa se yugarijwe
amakuru yazindutse kwavuga ndetse amazi iminsi ahihiswa n'uko ubutegetsi buriho muri Burkina Faso bwatangiye ku nzego z'umutekano n'iz'ubutasi zaburijemo igikorwa cyo guhirika ku butegetsi Ibrahim Tarabure. Byagenze gute kugira ngo uyu mugabo ufite imindura matwara ndetse bigaragara ko afite ya Afrika ahazaza heza ashakwe gurika ku butegetsi? Ibi byose nibikomeza kugenda bigaruka ndetse n'amakuru mamo ahererekanwa mu binyamakuru binyuranye dukomeza kugenda tureberamo no kumva byinshi bitandukanye. Byose kandi nanone bikumvikana neza ko ibi bishaka gukorwa n'abantu batifuriza Afrika ndetse n'iki gihugu cya Burkina Faso ibyiza birambye nk'uko bigaragaza mu muyobozi w'iki gihugu Ibrahim Tarabure. Nkuko byatangajwe n'ubuyobozi bwa Burkina Faso bwavuze ko iki gikorwa cyo guhirika ubutegetsi cyagerageje kuwa kabiri tariki ya 26 nzeri mu mwaka w'2023. Itangazo ryasomewe kuri televiziyo y'iki gihugu rivuga ko uyu mugambi wari wacurizwe neza na bamwe mu basirikare bakuru bagamije guhungabanya ituze rya Burkina Faso ndetse no kongera kuyikura ku muyobozi wayo wari umaze kuboneka ndetse akishimirwa n'abaturage benshi ndetse wari ufite icyerekezo kizima ndetse ugaragaza ko afitiye ahazaza heza Burkina Faso n'abanyafurika bose muri rusange. Amakuru dukesha BBC kuri uyu munsi avuga ko kugeza ubu hari abasirikare batawe muri yombi nubwo amazina yabo atarashyirwa ahagaragara ngo ashyirwe mu itangazamakuru cyangwa se ngo bimenyekane mu buryo bugiye kure. Si ubwa mbere amakuru yo gushaka guhirika ubutegetsi bwa Kapiteni Tarabure avuzwe no kumukoboza hagana mu mwaka w'2022. Uyu mugabo yari yatangaje ko hari abasirikare bagerageje guhirika ubutegetsi bwe, avuga ko atazabata muri yombi ahubwo azagira nabo ibiganiro by'umwihariko. Iyo mvugo yaje ishimangira ko ashobora kuba ari umwe mu bayobozi beza kuba muri iki gihe bizwi ko uwo mutavuga rumwe mu mutavuga nawe rumwe aba ari umwanzi wawe ku buryo ugomba kumwikiza uko byagenda kose, ariko we nabifate gutyo akumva ko ahubwo hakakwiye gukorwa ibiganiro bishimangiye ndetse bakareba ikibazo cyabitera kugira ngo bagikemure n'ubundi bakomeze bubakira igihugu cyiza kandi kigendeye ku busabe n'ubushake bwa benshi ariko nanone bifitiye inyungu benshi akamaro. Ibrahim Tarabure yageze ku butegetsi muri Nzeri mu mwaka w'2022 nyuma y'uko nawe akoriye ku deta uwitwa Lieutenant Colonel Puri Henul Sandogo ufite amazina menshi cyane ariyo Lieutenant Colonel Puri Nihel Sandogo Damiba wari wafashe muri Mutarama mu mwaka w'2023 aheretse nawe Perezida Luc Marc Christian Kabore. Ni igihugu cyakunze kugaragazwamo ndetse no kuba hiberamo kudeta nyinshi, ariko nanone benshi mu bayobozi ndetse na bamwe mu bantu barebera hazaza y'iki gihugu bagaragaza ko kugeza ku munota wa none kiri mu maboko meza y'uyu mugabo. Ese icyaba cyihishe inyuma nanone ushobora kwibaza, yaba Amerika cyangwa se abo mu burengerazuba bw'isi bafite uruhare muri iki gikorwa cyari kigiye gusiga gishyize hasi uyu mugabo Ibrahim Tarabure ugaragaza ko ari ahazaza heza w'umugabane wa Afurika n'iki gihugu cya Burkina Faso muri rusange? Ibi nanone ubitekereje nabwo ugiye kure n'ukuri, kuko nanone ugiye kureba benshi mubashakaga ko bakoresha iki gihugu ndetse n'abayobozi ba Burkina Faso harimo abo mu burengerazuba bw'isi. Kuba rero uyu mugabo yaricaye ku ntebe y'ubwami y'ubuyobozi agahakanira abo bose bo mu burengerazuba bw'isi byatuma barakara ndetse bakifuza ko atahafu komeza kuyobora iki gihugu, yewe bakaba bakoresha n'abasirikare bakuru kugira ngo bashake uburyo bakicaza ku ntebe y'ubutegetsi bazajya babwira ati kuri iki nawe ati ndiyo bwana. Ibi byose rero nibyo bikomeza kugenda byanarizwa ndetse bigakomeza kugenda bishyirwa hagaragara byerekana yuko ibi bishobora kuba biri mu bikubiye muri ibyo byose ndetse n'ayo makuru agenda apfugurizwamo inshuro ebyiri zose. Ariko nanone Putin amufasheho ndetse avuga ko inshuro izo ari zo zose azagerageza kumuhamagara azitaba na yombi ndetse akamuha ubufasha bwose bukenewe kugira ngo bakomeze bunge ubumwe. Ikindi kandi navuga ko kigaragara ngaha nuko imikoranire ya Putin ndetse n'ibihugu bya Afurika inyuranye cyane kandi idafitanye isano n'iy'abanyaburayi muri rusange barasanzwe bafitanye na Afurika. Ushobora kwibaza ati byaba bitandukaniye hehe? Abanyaburayi baraza bakakwereka ati urakora iki dukorera iki ngiki kandi bikaza nk'itegeko, ibyo ngubyo rwose ukabikora cyane, yewe hari hamwe na hamwe bateza intambara mu gihugu cyawe maze ubundi bakaza kukwereka ko baje kukurwanirira iyo ntambara kugira ngo bagarure amahoro n'ituze, yewe bifite imitungo kamere baje gucyura ndetse nawe ugahumirwa mwaho ngaho ndetse ugahumeshwa na twa dukunga baduha cyangwa se ya nkunga baguhereza ngo ube uri kwita kuri abo baturage nawe wita ubwawe. Ariko Putin we uko abigenza suko muricira ku meza mwe mukaganira ibi bifite inyungu mwese mukagabana 50 kuri 50. Ibi byose rero birumvikana ko ari kimwe mu bintu cyagakwiye kuburizwamo mu buryo bwihuse nabo muryango ubishyize hamwe w'ubutabarende bwa OTANI muri uru guhashya Perezida Vladimir Putin no kuba bamwambura akarima kabo cyangwa se kuba nawe ashaka kubaka Afurika ibigize nk'akarimo kabo bikaba byateza intambara ikomeye ndetse n'icyo gituma abahanga bagaragaza ko intambara y'Ukraine ikomeje kugenda nda ifata intera ikomeye cyane ashobora no kuba higanjemo ibibazo by'Afurika. Wowe ubyumvute
reka tubikira hangaye ariko singiye kuzima andi makuru anyuranye kuri ibi ngibi ndaza kubona ndaza guhe guteguranye kugezaho gatanu kuri gatanu bashimire cyane mwe mufasha umwanya ukabana natwe dukundiye umuturi kumwe ndetse niyo mutwumva tubifuje guhirwa muri byose na muri imana ukomeze kugenda abana namwe mukomeza guhabwa ikaze mu rugo rw'amakuru bifurije kugubwa neza tuzi gusubira mu nyuma ni slap shalom.